Yesu ashimwe bene data, nongeye kubasuhuza, nongeye kubaramutsa. Ni Rusasira Emmanuel nk'ibisanzwe, iyi ni Elayon Mountain TV. Tugarutse nonaha tuje kongera kuganira namwe, ariko by'umwihariko ndagira ngo mbereke uno mukobwa amaze igihe ankora ku mutima, amaze igihe ansharinginga, njyewe numiwe. Nongeye kwibuka ubuzima bwanjye bwa kera ntarakizwa, nongeye kwibuka ubuzima bwanjye bwa kera nkiri umupagani, nk'uko n'ababyivugira, nk'uko nawe ubireba aha. Ndagira ngo rero tugire icyo tuvuga, ngire icyo mbwira urubyiruko, abahungu n'abakobwa mukiri mu ngeso mbi, mukiri mu busambanyi, mukiri mu businzi, mukiri mu zindi ngeso z'urugomo. Izo zose yazivuzeho neza. Pawulo wigeze kuvuga ngo yabanje kuba umunyarugomo cyangwa se yabanje kuba umunyabyaha, ariko ahuye na Yesu Kristo aramucungura. N'uyu mukobwa rero uko ubibona, uko ubireba, nawe yabanje kuba mu ngeso mbi, arabivuga neza cyane, aravuga ko bajye mu busambanyi hari icyo yabarusha, kuko yarabikoze arabizi. Yabikoze nta mafaranga, ariko none hamaze kugira amafaranga. Yabikoze ari umwana, ariko none ubu yabikora asobanukiwe. Rero hari icyo yabarusha, ageze mu busambanyi, ageze mu rugomo, ageze mu businzi, yabarusha kuko yabanigurira nk'uko abivuga aha ngaha. Turimo turavugana n'urubyiruko. Yewe mukobwa utwumva, igira kuri uyu mukobwa. Yewe musore utwumva, wigire kuri uyu mukobwa. Hari icyo watekereza ku Mana, watekereza kuri Yesu Kristo se? Yesu Kristo yaguhindura wowe umara gusinda, ugatekereza ukavuga uti, ese nanjye nava muri ibi byaha, ese nanjye nava muri ibi bibazo, ese nanjye nava muri aka gahinda. Yewe benshi ntabwo bibanezeza, barabikora nyuma bakarara barira, nyuma bakarara bicuza. abenshi kuko muyanywa abana yabaguriye, kandi njye nayanywa nayiguriye mande tu mande, boro yose nshaka, ubwo bushobozi ndabufite. Tugiye mu byo kwiba abagabo b'abandi n'abarusha, kugira ngo nawe tugiye mu byo gushaka abasponsa bazajya batwishyurira amazu, twebwe tugasambana nabo, nabyo nabasha kuko nabasha gusa ndashaka tugiye ibyo yavuze kugira ngo wanjyana abenshi muri mwebwe bukomeze bugere kure, tujye mu byo kwiyandarika no kuri social media tukabyina twazunguza amabuno. I can do that better, ariko ibyo byose ntabyo nakora, kubera ko narangije guhura n'umwami ujya uhindura ubuzima, akaguhesha agaciro, akaguhereza kuvuga ijambo rikumvikana. Niba warigeze wabaho biragatsindwa, ariko can you imagine umwana w'imyaka 20 kuzamura gukora ibyo twebwe b'imyaka 20 na twasuzuguye? Wahinduye ubuzima bwawe, wafashe umwanzuro. It's not like you cannot do it. You can, you just refusing to do it. Wambabarira ugafata umwanzuro kuri ku blocking your blessings kubera ubuntu bw'amafutifuti, kubera kwiyandarika bidafite n'umumaro. Ibyo byose uri gukora hari ababinyuzemo, turabyihorera. Ibyo byose uri gukora hari ababinyuzemo, turabireba, turabigaya, tubona yuko nta mumaro, nta gaciro kabirimo, nta buzima burimo, turabyihorera, duhitamo kwakira umwami n'umukiza. Wamfashije nawe ukifasha ukakira umwami, hanyuma ukabona blessings zawe. Please kankwihorera. Uyu ni njyewe 2023 bampropoje nambaye impeta, ndi mu rukundo, ariko guess what, nta mpeta nambaye. Bishatse kuvuga ngo uwari wampropoje ntago tukiri kumwe. So icyo mbivugiye rero ni ukugira ngo nshake gusharinga iki kintu. Abanyarwanda babyita kwimena inda, ariko njye mbyita ubukune, mbyita gutanga ubuhamya, ku buryo njye ndi igitabo gifunguye. Ushaka kwigira ku makosa yanjye, ushaka kwigira ku byo nagezeho, uwo muntu wese rwose nzamwemerera yige. So nari mfite umwuka uteye gutya, umwuka wo gukundana n'umuntu, tugakundana kwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, ukwa kane nageramo hagati nka losing interest. Nta kintu umuntu ankoreye, ntacyo bigenze, nka losing interest, and tugatandukana, hakaza undi bikagenda gutyo, hakaza undi bikagenda gutyo. Nkagira ngo ni ibintu bisanzwe, nkagira ngo ntago birenze, urumva hakazamo wenda nk'udukosa dutuma mutandukana, ariko tutanarenze ku buryo mutagumana. Ariko naje kumenya yuko ntabwo ikibazo yari njyewe, ikibazo najyaga mu bintu ntaramenya uwo ndiwe, ntaramenya purpose, ntaramenya, ugasanga umuntu ntiduhuje urugendo, umuntu ntiduhuje kwizera, kuko ntago nari nizeye, ntago nari nzi ibyo ndi kuvuga ibyo ari byo, urumva. Ariko ibingibi byari imyuka,
niba nawe ujya mu rukundo nyuma yaho ukongera ukarudabukamo ukongera ukarujyamo ukongera ukarudabukamo, that means yuko iyo myuka haguruka uyirwanye ukomeje, kuko ibyo bizagukurikirana usanga uhisemo nabi no mu rushako rwawe. Ibyo bizagukurikirana usanga ubundi cyambere dukwiye kumenya identity, tukamenya purpose, tukamenya aho turi kwerekera, kugira ngo tuzanamenye nabo duhitamo, kugira ngo tumenye nabo duhitamo ese bari kwerekera aho turi kwerekera. Rero iyi nkuru ikitumye nyizana ntago ari ukumena inda cyangwa se ngo kushaka ibindi bintu, ahubwo no kugira ngo nawe nimba hari situation waciyemo, niba hari ibintu ubona ntiwakipinga umuhungu ngo mugumane for long time, ayo nama diamond. Ntiwakipinga umukobwa ngo mugumane for long time, ayo nama diamond. Ntiwakipinga relationship ngo irambe, ayo nama diamond. Ntiwakipinga inshuti runaka mwahuye, yes, abakobwa ku bakobwa cyangwa se abahungu ku bahungu muri inshuti, ayo nama diamond. You have to work hard, ukayasengera akakuvaho. Haguruka ubirwanye. wamwumvishe nawe. Ese hari ubwo wahinduka nimba utarahinduka? Ese wakongera nawe ukumva ubwiza bw'Imana muri wowe? Ese wafata umwanzuro uwufashe? Ese wawufata ugakomeza uwite? Hinduka nshuti yanjye, hinduka. Aravuze ngo yari umunyabyaha ukomeye. Nimba ari ukwambura abagabo yakurusha. Wa musore nimba hari ingo wasenye, wa mukobwa nimba hari ingo washenye, hinduka. Ubusinzi ntacyo bumaze, urasinda ugakora pate cyane, ukanezerwa abantu bakagukunda, ugatakaza amafaranga menshi, cyangwa se n'abandi bakagutakaza amafaranga, ariko urimo urata igihe cyawe. Uyu mwana aricuza igihe cyatakaye. Nanjye ukubwira ibyo nabibanjemo, naraye mu tubuwate twinshi, ariko ndicuza igihe cyanjye nataye. Ibi nakabaye narabitangiye kera, ibi nakabaye narabitangiye mu bihe byashize. Ubu nakabaye ngeze ku rundi rwego. Nanjye igihe ndimo cyangwa se urwego ndiho, nakabaye ndi ku zindi nzego 3 zindi hejuru, ndimo kurwana nazo kuzamuka. Ariko icyo gihe ntabwo nabyumvaga. Icyo gihe nari ndi mu mwijima, icyo gihe nari ndi mu gahinda ntabasha gusobanurira umuntu. Icyo gihe numvaga mfungiranye. Nawe rero urumva ufungiranye, ariko hari imbabazi z'Uwiteka, hari imbabazi za Yesu Kristo. Derateza amaboko araje gusanga. Haleluya, haleluya. Pawulo we aravuga ngo muri Tito, reka tuhasome twumve uko havuga, kugira ngo dukomeze tuganire kuri iri jambo. Tito haravuga ngo 3:3, haravuga ngo kuko natwe ubwacu twahoze turi abapfapfa, abayobejwe, imbata z'irari n'ibinezeza bitari bimwe. Twabayeho mu bugome n'ishyari, twangwa kandi twangana. Urumva Pawulo nawe niko yahoze. Nawe yahoze mu byirari, mu binezeza umubiri, mu byigomwa. Haleluya. Ariko se wowe uratekereza? Uwiteka Imana muribuka ukuntu yafashe Pawulo ngo yamutunguje umucyo. Haleluya. Uwiteka Imana nawe gutunguza umucyo. Uyu mukobwa yamutunguje umucyo, Pawulo Imana yamutunguje umucyo. Nanjye babwira Imana yantunguje umucyo, nawe Uwiteka gutunguza. Erega ntawe wakijwe wahoze neza, wahoze ari muzima. Ni ukuri nawe wahinduka ukaba muzima, wahinduka ukavuga amagambo meza y'ubugingo. Hahandi aho watangaga amagambo y'ubupfapfa, hahandi wavugaga amagambo y'ubupfapfa ukahashyira ijambo ry'Imana, erega nawe wahinduka ukaba muzima. Mbabarira uyu munsi wa none ufata umwanzuro. Mbabarira uyu munsi wa none ufate umwanzuro ufatika. Umbabarira uyu munsi wa none
uhindukire urebe ubuzima bwawe, urebe ahazaza hawe, urebe akazoza kawe wa mugani w'umurundi, urebe imbere yawe, urebe wibaza uti ese ndagarukira hehe, wibaza uti ese ni hehe ngana, wibaza uti ese ndi mu biki. Uhindukire wange izo mbaraga z'umwijima, wange izo mbaraga zigutwaza igitugu. Njyewe kikiyanejeje cyane, yanejeje cyane. Ni ukuri ndagira ngo mufashe cyangwa se dufatanye twese twunge ubumwe, twunge imbaraga za Yesu Kristo kugira ngo tugeze ubutumwa kure bwaki. Hari icyo yankoze ku mutima, nari nsanzwe ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu, ariko hari ikindi kiyongereyeho, hari imbaraga njye yanteye kongera kuvuga ubwiza bwa Yesu Kristo. Wasinda, wazenguruka igihugu cyose, wahamagarwa muri Amerika ukajya gusindirayo, ugatumirwayo kujya gusambana, watumirwayo kujya turabizi benshi bajya Nigeria gusambana, hari abenshi bajya batumirwa Dubai gusambana, hari abenshi bajya batumirwa i Burundi, abatumirwa za Uganda, Tanzania n'ahandi, Kenya n'ahandi, Ethiopia, abantu bajyayo bajyanwe n'ubusambanyi, batumiwe bajyanwe n'ubusinzi, bajyanye kuryoshya, ngo bagiye ku mazi. Abajya Gisenyi turabazi, ariko hinduka. Ese ibi bintu imyaka yawe kirimo kukujyana, ejo uzamera ute? Imyaka yakujyanye ntacyo ukuyemo. Ese byagenda bite uramutse wanduriyemo indwara zikomeye cyane? Ese byagenda gute ugaragara ute muri sosiyete? Kandi ugenda wangirika gahoro gahoro, ugasanga warangiritse pe, hahandi utagira ubugaruriro. Ariko Yesu Kristo aravuze ngo rekeraho, Yesu Kristo aravuze ngo garukiraho, Yesu Kristo aravuze ngo garukiraho. Urakoze cyane. Reka dusengane n'ino sengesho kugira ngo abantu benshi Uwiteka Imana abashe kubafatisha umurunga wayo w'urukundo, abashe kubibutsa ibyo barimo ko atari byiza, bahindukire bongere bubahe Yesu Kristo, bakire umwami Yesu nk'umukiza. Nimba kandi ushaka kwakira umwami n'umukiza, utwandikire natwe turebe ko twagufasha kugira ngo wakire Yesu nk'umwami n'umukiza wawe mu bugingo bwawe. Data, ndagushimye, ndaguhimbaje. Uri Imana nziza, uri Imana ihoraho, uri Imana y'ubuzima, uri Imana itanga ubuzima muri iyi si ndetse n'isi irangiye. Uri Imana itanga amahoro. Ndagusabye, ndakwinginze, umusore n'inkumi uri bwumve rino jambo, uri bwumve buno buhamya, uri bwumve ibyo iki yavugaga, uri bwumve ibyo nanjye navugaga, akumva ashaka guhindukira. Mwami Imana, mufata umutima, mufatisha umurunga wawe w'urukundo, mufatisha imbabazi zawe. Mwami, hinduke. Mwami Imana, ongera kumwigisha, mushyiremo ijwi ryawe rimuhora rimuhamagara. Mwami Imana, igitero cy'amahanga, turashima ko ubikoze, turashima ko ugaruye benshi, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Banza urebe ko wakoze subscribe. Ni ukuri kora subscribe kugira ngo bino biganiro bijye bigera ku bantu bose. Ukore share, ukore like kugira ngo abantu bose babashe kubona bino biganiro, kugira ngo abantu bose babashe guhumuka, bamenye ukuri k'umwijima n'ukuri k'umwuka wera. Murakoze cyane.